Ibi ni ibiki? Tutabigenza duteze. Ibi se amakosa yawe. Yureka akavuga ibyo. Ese ubundi yashaka kuvuga iki? Reba. Iyo ni amakosa yawe. Ubu se turakora iki kandi? Se ni ibiki mwari muri gupfa ubundi bitumye ukora ibi bintu? Nkoze ishyano. Byose Devo. Devo. Mana. Devo. Si wowe kandi. Reka tumuhe amaso. Se ndabigenza gute kuko? Ibi byose ni wowe. Devo. Si wowe koko. None se si wowe urugira ngo nkore iki? Njye ntabwo nari mbizi. Wapfa kumutera tuzi yenda tukareba. Devo. Tubigenza gute? Mana we. N'akataraza uzakazana rega. Amakosa yose ni wowe, byose ni wowe uri kubitera muri ibi. Ase gute? Amakosa yawe ntabwo ngushyigikiye. Si ibi byose ni ingaruka zawe. Gusa arapfuye. Ingaruka neza. Devo. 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 Reka nkwereke neza. Nta kintu uzana inuze tubanze tumusabure mwereke. Devo. Devo. Hari akantu gahari basi noneho. Devo. Mureke dore. Devo. Komeza. Ibi ni ibiki koko Mana? Devo. Ngize umugisha nkabona arashyize Mana yanjye. Devo. Tuza sureba. Egoka. Sura cyuma. Basi tumushyire ara hejuru. Oya wamwishaje se kuko ukamwegamiza. Kamwe. Fasha basi tumuzamure. Shyira hano ku ruhu. Dev. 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 Nadine, umva. Umva se iki kandi? None aha ngaha busohotse ugiye. Akiri ibyago. Genda. Genda sohoka. Ubundi amafuti n'ayawe reka nigendere. Genda. Dev. Umva basi mbabarira kuri wowe ntabwo nabishakaga. Ntabwo nigeze ntegura kuba naguhemukira. Kandi urabizi ko ngukunda turabana ntabwo nabana n'umuntu akunda, sibyo? Dev, si ubundi kutamvugisha. Dev. Kutamvugisha. Wambabariye koko. Mbabara ni ukuri. Sibyo? Ndakubabaje ariko mbabarira. Dev, mbabarira pe. Mana ishimwe basi ubwo udapfuye ukaba uzanzamutse. Ubundi nabikoreraga iki? Sandra. Aho ngaho se? Ndi hano. Nagushatse mu nzu nakuze nushaka ugumye wicarire ntacyo ngiye kugenda. Ngiye kugenda amakuru se? Ni meza. Nagushatse ngo tuganire. Bane ndi hano hanze numvaga mu nzu bashyushye. Maze iminsi nibaza ibintu kuko ni ibiki byateye Melissa bituma akora biriya bintu nka biriya. Shabofe noneho ngiye kuno nuko wenda nyinanze kugiye kubyinjiramo cyane se cyangwa ngo mvuge ibintu byinshi ariko kara kageso Melissa aragasangamo. Ku buryo Yari afata asanzwe ajya mu basore, kondomu aho icyumba cye cyabaga cyuzuyemo udukondomu hasi munsi y'uburiri. Akenshi twajya nko gufura tugasanga wenda nko mu mapantaro ye hari turimo. Njye simbyitaho, simbitindaho. Ese ibyo ngibyo kuki mwabyihereranye ntimwimbwire hakiri kare ngo Reka. munatangire hakiri kare? Papa Meri, njye buriya hari ibintu mba nashaka kwinjiramo buriya. Njye nshobora wenda kuzaza nkabikubwira ukavuga ati ni ukunteranya n'umuntu wanjye bitewe n'ukuntu uzi musenga se cyangwa n'abasenga. Ukabona wenda ni njye biteranyije hagati yanjye nawe, kandi mu by'ukuri ntabwo wabikubise cyane nicyo tunakora. Ese kuki mutamugira inama? Ntabwo nagira pe. Kuko umwana nk'uriya ukiri mutoya. Mu minsi ishize ntabwo nigeze nkusanga ari kunywa itabi. Itabi? Melissa? Kunywa itabi biranshanga. Ese Melissa afite, njye nagize wenda ni nk'ikibazo yagize bigatuma wenda avuga ati wenda reka mfate ibi ngibi biramfasha gutuza, biramfasha nyine kumva muri njye duhutse. Nabaye se Melissa gute bite, ni gute wifata umuntu w'umukobwa umeze nkawe ungana nkawe ukiyoboza itabi ngo ndeka nyine wumva nta kintu ashaka kunangariza, ndamwihorera. Wenda gusa nyine wenda munabizi ndarukwirengagiza. Impamvu nageze nanabitindaho cyane. Ya bintu koko nzabikora gute koko? Uriya mwana w'umukobwa rero kumwana biragoye. Ko ndushaho kumuha uburere bwiza, ariko kugira ngo uburere bwiza agumye abutore amere yuko ari mu rugo kwa Pastor, ariko nkabona ntabwo ari guhinduka. Melissa aragoye kuko reba nkanjye turi mu kigero kimwe nakabaye turi abantu tujya inama, ariko Melissa nta ni wa muntu utagirwa inama, ni wa muntu utumva. Sha rero nanjye nawe ni nyine ubwo bizakubaho n'ibyawe. Ese iriya mico yize ryari ko nzi ko umwana wanjye namureze neza, ariko biriya bintu byantunguye cyane. Bishobora kuba byagutunguye kuko ntabwo wari ubimuzi kandi Melissa kuko n'uwamureba mu muhanda ntabwo amutekera biriya bintu. Gusa kariya ko ni akageso ka Melissa rwose, ntabwo njye ari ibintu byantunguye kuko ni ibintu nsanzwe mbona. Twajya nko gusasa mu gitondo tugasanga kondomu munsi y'uburiri, arize yajya kugenda ukabona afashe tungahe aragiye. Allo? Oui, allo. Meze biteze. Siko kumpamagara cyane nini. Umva nkubwire rero. Byashyano tubana. Rije aho ngaho kureba Melissa, aje kureba Melissa. Aje kureba Melissa, uramenye ube hafi cyane ntutume babonana. Aje kumureba mu biti se nyina ashaka. Umva ngo aje kumubwira ibyacu byose, uramenye ube hafi ntutume bahura. Ntutume iryo kosa ribaho, uramenye ibintu byakomeye. Yisize insenda ngo ashaka kubivuga, ngo ashaka kubibwira Melissa. Umva ashobora kuba yabihibagiwe, wowe gahunda ukuntu imeze ni uko nguko, urumva? Uramenye ube hafi cyane ntutume. Icyo nshaka kuvuga ahantu aje arahaze, umva buretse. Umva nushaka umutatabure nta kibazo, nushwanyaguze nta ribi. Iriya mbwa gusa yidumbukiza. Yakoze umunwa ngo arashaka kubivuga ngo buri kimwe cyose ngo akibwira Melissa. Ubwo rero mbabarira nawe mwigaragarize, mwiyereke neza fresh. Wowe urakoze kubimbwira, reka nze nkwereke ibyo mukorera. Okay, sawa, gira vuba ube hafi. Hashizemo akanya aje, ube hafi ataba yahageze. Ko nari naguhamagaye nawe byananiye byanze. Ba hafi rero ko haciyemo akanya aje, ngo ashobora kuba ari hafi kuhagera kabisa. Urakoze kubimbwira rero, urakoze. Sawa sawa. Gusa Regis nawe urampamagara ugakabya. Ariko sinareka kuguhamagara gute dufitanye gahunda? Tuba dufitanye gahunda ngomba kuguhamagara, nta kindi kintu na kimwe cyakorwa ntaguhamagara. Ahubwo nyine telefone yawe ujye uyishyira ku mufuka wawe ntazakubura. Wowe nacyo reka ngeze hafi. Ba hafi udatuma ishyano ritugwira. Oya wenda hari mureke ni karibu. Okay, sawa. Sawa. Kaba nagendesha. Melissa, bimeze bite? Bravo. Bimeze neza. Mbona wumagiye se wabaye iki? Ngize amahirwe niwe nje nshaka. Ariko nta nubwo ari ngombwa kujya kuba kariya. Baranze, ninde uhari? Jacqueline arahari. Ibintu tujya njya kubwirira hanze. Waje kajya kubwira hanze. Nese wambwirira hano ibyo ushaka kumbwira ni ibiki bituma unjyana hanze y'igipangu? Melissa, hari ibintu bikomeye ngiye kukubwira. Uyu mbana asa nk'umujura ninde? Uyu mbana mu gipangu cyanjye usa nk'umujura ni uwahe? Yoranyitiranya n'umujura. Sohoka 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 mvira mu gipangu sohoka. Ariko njye ntabwo ndi umujura. Sohoka wa mujura umva n'undi munsi sohoka hano vuba. Wanjije y'umuhungu. Wewe waruzi ngo ibintu byose uje kuvuga. Waruzi ngo ntago mbizi. Waruzi ngo ntago mbizi. N'undi munsi uzongera gusunutsa utuzuru twawe cyangwa uturenge hano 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 kuri iki gipangu ukirebe wirebe nzakwicisha. Nzongera kukubona uza hano nzakwicisha. Ese nakoze iki? Nakoze ibyo wari uje kuvuga byose byose byose. Ndashaka kukumenyesha ko mbizi, ndabizi ibyo wari ugiye kuvuga ndabizi. Ukazongera kurenza hano tuguru aha aha. Hey mama yake umva ntabwo nakubyara sinabyara umujura nkawe umunyamenshi ubundi uri musore ki umunyamenshi ubari umva winkorogoshora nyereka ibitugu ugenda hasi wintuka winyita umujura ureke ngende neza ariko ureke kumva usibye n'ubujura ndabona sinzi ishusho nakuvugamo urumva. Hey wowe kino gipangu iki gipangu ukirebe wirebe.